Ndabashuhuje inshuti zanjye ku rubuga Flo Kitchen and Home Gardening, amahoro amahoro. Muraho neza. Nari maze iminsi ndi busy cyane ntabona akanya ko gukora videwo, ariko nagarutse turi kumwe. Uyu munsi rero muri videwo zacu tugiye gukora ikintu bita antibiyotike. Antibiyotike nziza cyane y'umwimerere ku bana batoya. Aha murahabona indimu n'igitunguru. Igitunguru cy'umutuku cyeze cyane cyumye bimwe byiza cyane, cyamaze kwera neza rwose cyumutse. Murakibona ko ari igitunguru cyeze cyumye, nicyo gitunguru cyiza cyane gikora uwo muti wa antibiyotike. Antibiyotike ndahita ngukira, ababizi mu nyunganire mu Kinyarwanda, sinzi uko nabivuga, ntabwo bihise biza, ariko wenda ndaza kubyibuka. Rero iki gitunguru cy'umutuku ni igitunguru cyiza cyane cyane mu gukora antibiyotike y'umwimerere. Murabizi antibiyotike, amantibiyotike y'abana barwaye, kujya kwa muganga, biriya birwara bakunda kurwara, ama angine, cyangwa se akakubwira ngo bamusanzemo infection, indwara z'abana cyane, abana bakiri bato, ni infection na angine, ibintu by'ibi bronchite bituma badahumeka neza. Indwara z'abana zisa n'aho ari zimwe. Abana bakiri bato, guhera ku mwana utangiye kurya kuzamura, mbona aribwo byiganza cyane, ariko n'umuto na gato cyane katari katangira kurya hari igihe karwara infection rwose mu mezi 2, 3 gutyo. Rero bantu banjye, hari ibintu tutitaho kandi bivura. Wituma umwana wawe agira igihe cyo kurwara ngo umujyane kwa muganga bamuhe imiti iri biriya twamenyereye. Ntabwo imiti yo kwa muganga, yego ni myiza iratuvura, ariko ubonye uko uyirinda wayireka, kuko umuti ni umuti nyine, haba harimo ibintu biri chimique. Nubwo uvura ariko ntabwo buri utundi dusare usigira umuntu. Bibaye byiza rero tukayirinda, tugakoresha ibintu biri naturel bituma tutarwara ngo tujye kwa muganga tunywe n'iyo miti. Abana bato banywa iyo miti, byaba ari ibintu byiza cyane rwose. Niyo mpamvu muri kano kanya ngiye kubera ukuntu dukora antibiyotike nziza y'umwimerere ushobora guha umwana mutoya, guhera kuri uwo muto cyane kuzamura kugera ku bana b'imyaka 2, 3, hahandi nyine umwana agera akaba atakirwaragurika cyane. Ababyeyi murabizi, hari aho bigera bikagabanuka, ariko iyo kakiri gato, iyo ayo mezi, umwaka, 2, umwana ararwara ku buryo hari igihe umubyeyi atura kwa muganga ukagira ngo sinzi uko byagenze. Rero ni ibintu bibaho cyane ku bana. Hari uhura n'ubukonje akarwara, hari uhura n'iki, infection yose nakubwira ngo biterwa n'iki. Icyo mbona ni uko abana benshi babirwara. Rero reka dukore iyi antibiyotike. Turabizi neza, akenshi tuba tuzi ngo igitunguru kivura inkorora iki, ariko mu by'ukuri ntabwo tubyitaho uko byagakwiye. Njye nshaka kubabwira uburyo twabikoresha tukajya tubiha abana bikamera nko kubakingira bataranarwara. Ndakubwiza ukuri, ni ibintu namaze kubonera experience. Iyi antibiyotike y'umwimerere ngiye kubereka, iyo uyimenyereje umwana kabiri mu cyumweru, kwa muganga ntunahamenya. Ubwo burwara, inkorora, ibicurane, ama angine, ama infection, umwana arwaragurika, iyo ubikora gutya ntabwo arwara. Umwana agira umwaka utagiye kwa muganga, akagira ibiro utagiye kwa muganga. Ashobora wenda kujyayo, wenda ahari yahuye na malariya, umubu wamurumye n'iki, ariko njye hano ndi kuvuga kuri za ndwara z'abana, ama angine, ama infection n'ibyo bikorora, umwana uhora ukorora. Urabona barakorora cyane abana batoya, n'amagiripe, ziriya ndwara zituma duhora kwa muganga nyine, kuko malariya yo ntabwo umwana ayirwara buri munsi kameme, ariko inkorora umwana ashobora gukira icyumweru cya mbere, icya kabiri agasubirayo, gutyo gutyo, ugasanga umwana karazahaye kubera inkorora cyangwa se ibigiripe cyangwa se izo infection. Reka nere kubivuga kenshi, ababyeyi bafite abana batoya cyangwa se n'abafite abakuze murabizi neza, infection n'abana, ama angine, nitwibanire nyine, bizahaza umuntu ku buryo umubyeyi ajya kwa muganga agera akavuga ati: "Si uko kubi ni ibiki?" Rero reka dutegure antibiyotike y'umwimerere, mbereke ukuntu ushobora gukingira umwana wawe iyi angine. Umva, yanayirwara akayirwara gake cyane, nka rimwe mu mwaka, cyangwa se iyi infection gake cyane, nka rimwe mu mwaka, cyangwa ntibinabe uramutse ubyubahirije. Inkorora rwose umva, ntagire ahantu umwana ahurira nayo, kuko ibi bintu biri naturel, nubwo tutabiha agaciro, biravura cyane, aba ari umwimerere. Ndakeka ko n'iriya miti akenshi bayikora mu bintu biri naturel, ariko birumvikana ko iba yaciye mu nganda, yavanzwemo ibindi bintu biri chimique. Rero bishobotse tukajya duha abana bacu ibingibi by'umwimerere bitavanze na gato, nibyo byaba ari byiza kurushaho uko wamuha imiti yo kwa muganga. Nta kigoye rero, ngiye gufata igitunguru nkirape. Urakirapa neza, ukakirapisha hamwe hatoya ku bafite uturape, cyangwa se ukaba wanagisya ku bafite blender, hanyuma kigaseka ko kikabyara amazi, kuko kiba gifite amazi. Ubundi ukaza gushyiramo indimu nyuma. Ndagenda mbereka buke buke. Reka turape igitunguru. Twagiye. Igitunguru cyacu rero tumaze kukirapa, murakibona kiba cyabyaye amazi, kiba gifite amazi, murakibona. Impamvu ntaberetse ku ndi kukirapa, kiraryana cyane. Iki ngiki cyeze kiba kiryana cyane mu maso. Ibanga, mujye mujundika amazi. Abantu mubitinya, mujye mujundika amazi. Iyo ujunditse amazi ntabwo kikurya. Niyo mpamvu rero ntabwo nari kubona uko mbavugisha, namwe murabyumva. Hanyuma nababwiraga ngo urapisha hato. Aka kantu karahendutse cyane, kagura amafaranga 500. Kukagira umuntu wese yabishobora, amafaranga 500 ntabwo ari menshi rwose. Urapisha aha hatoya rero, niko nababwiraga, kugira ngo kibe kimeze kuriya kirimo amazi. Aha ni hanini n'aha ni hanini, dukoresha aha hatoya. Aka kantu karafasha cyane. Murabona karahindutse, ni ukubera kurapa karoti cyane. Ushobora kukarapisha karoti ugiye gukora na jus y'umwana. Iyo urapishije hatoya iza ifite umutobe nk'uku nguku, jus igahita iboneka. Aha rero tugeze, tugiye gushyiramo ya ndimu yacu. Indimu ngiyi, ndashyiramo igice kirahagije bitewe n'uko igitunguru kingana, kuko nacyo sinakirapye cyose, narapye igice. Iki gice rero cy'indimu nacyo kirahagije. Igitunguru ni igice n'indimu ni igice. Reka rero tuyikamuriremo gutya. Igice cy'indimu kirahagije, ukirengeje ku ndimu ifite amazi waba ukabije. Murabibona rero bibyaye amazi ahagije. Aya mazi ntari buze kuvamo ya antibiyotike yacu, wa muti wacu wo guha umwana kugira ngo umuvure inkorora, infection, ama angine, ibi bronchite, ibintu nk'ibyo byose. Uyu muti rwose urakaze kuri izo ndwara z'abana. Aha bigeze rero, reka dupfundikire nk'iminota 20 kugira ngo bikore neza. Turagaruka mu kanya. Iminota twihaye irashize rero, 20. Ufite n'umwanya wabirekana 25, 30, 40. Uko bimara umwanya niko bikora neza cyane, umuti ukarushaho kuba umwimerere. Tujye rero kuyungurura gutya kugira ngo tubone aka jus, kuko twavuze yuko ari umuti w'abana guhera ku bana bato cyane. Urumva ugomba kuyungurura kugira ngo ubone aka jus kameze neza. Aka jus keza rero twamaze kukabona, twakayunguruye. Murabona ukuntu gasa neza, ni ukubera cya gitunguru cy'umutuku kandi cyeze neza. Iyo kiteze ntabwo jus isa gutya, ni ikigaragaza ko iri concentré nyine, ari jus ikaze, kubera ko igitunguru kiba cyumye neza. Niba ujya no kugura igitunguru mu isoko, gura bimwe byumye, byumye cyane, biba binahenze, ntabwo bigura nk'ibindi. Niba ushaka igitunguru cy'umuti rero, gura kiriya gitunguru nakweretse kiba cyumye neza, nicyo kivura. Ntabwo biriya bitumye bivura, ntabwo bivura neza rwose umwana. Aha bigeze rero, tugiye gushyiramo ubuki. Ngubu ubuki bw'umwimerere. Shaka ubuki bwiza. Hano biraterwa na jus uko ingana, ushyiramo bitewe n'uko ingana. Sinavuga ngo mwashyiramo iki, reka nshyiremo njyewe utuyiko tubiri. Kandi uko uvanga ugenda unywaho ukumva niba idakaze cyane, kuko umwana muto ntabwo wamuha ibintu bikaze cyane. Ubu buki icyo bumaze burabyoroshya, kandi ubuki nabwo murabizi buravura cyane, ariko noneho bukoroshya n'iyi jus kugira ngo idakarira umwana ikaba yamumerera nabi mu nda. Rero ugenda unywaho ukumva niba byakoze. Twavuganye rero ko ushyiramo ubuki ugenda wumva ko jus itagikaze cyane. Umuntu w'umubyeyi ntabwo wayoberwa gukora kumva akantu koroshye katakwangiza umwana, birumvikana. Umaze kumva rero ko ubuki bukozemo bwiza bw'umwimerere, nanone ko ari bwo bubi bwakwangiza umwana. Ku mwana muto rero utarageza umwaka, umuha akantu gakeya, ntabwo ibintu byinshi ari byiza, kuko urumva ni ibintu bikaze gusa twakoresheje. Igitunguru cyumye kiba gikaze cyane, murabizi ukuntu kiryana mu maso, indimu nayo irakaze, hanyuma ubuki nibwo bwo kubyoroshya. Aka kayiko ni gatoya, umuhaye aka ni agace, ntabwo kuzuye. Umwana wagiye utarageza umwaka wamupimira gutya, akayiko katuzuye, ukabikora kabiri mu cyumweru. Umwana guhera ku mwaka kuzamura ushobora cyo kucyuzuza neza, ukagisendereza, ukamuha ikiyiko cyuzuye neza gutya kabiri mu cyumweru. Ubwo uko umwana agenda aba mukuru, namwe murabyumva, hejuru y'imyaka 2 ushobora noneho gukoresha ikiyiko kinini, ukabikora kabiri mu cyumweru. Icyo gihe umwana iyo umumenyereje gutya, ntabwo kabiri karahagije, kenshi cyane si keza, kuko umwana mutoya ntabwo ushobora kumuha ibintu byinshi bikamwangiza. Umwana rero iyo umumenyereje akayiko kamwe guhera ku mwaka, kabiri mu cyumweru, umwana uri munsi y'umwaka agace k'akayiko, hehe na za ndwara twavuganye nababwiye: bronchite, infection, ama angine, inkorora n'amagiripe. Ubu bikingiye ikosa. Uyu muti abantu benshi bashobora kuba bawuzi, ariko ikosa dukora, turindira ko umwana arwara ukabimuha. Akenshi iyo yanarwaye, hari igihe biza, murabizi infection zitera nk'umuriro. Iyo umwana yanarwaye nta n'ikintu biba bikimaze. Ntabwo umwana wamureka ngo uri kumuha ibi ngibi yagize umuriro, kuko umuriro ni mubi. Icyo gihe uhita umwihutana kwa muganga. Rero ibanga ry'aka kantu, aka ka antibiyotike k'umwimerere, uha umwana atarwaye, ukaba uri kumukingira. Iyo ubikoze utarindiye ko umwana arwara, ntabwo arwara. Ariko iyo urindiye ko arwara, nyine ararwara akagira n'umuriro, ukajya kwa muganga bakamuha za antibiyotike zikomeye. Rero mubikore gutya, mwebwe mujye mubikora kabiri mu cyumweru mutarindiye ko umwana arwara cyangwa se azana giripe, muzambwira. Ndabizi neza ni antibiyotike y'umwimerere kandi izafasha ababyeyi mwese mufite abana batoya, kandi ndabizi ko muri benshi. Mubisangize n'abandi rero babimenye. Tuzajya dukomeza dukore n'utundi dutandukanye, ariko iyi antibiyotike muyiteho, ni ibintu bisanzwe, musanzwe munabizi: igitunguru, indimu, ubuki. Gusa icyo abantu batazi ni uko uyu mwana atararwara aho kurindira ko arwara. Uko nabikoze rero mwabibonye, mwakoze kubikurikira, tuzasubira. Cawu cawu.